Jesus! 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 Ushobora kuzitangira ubuntu. Oya, ni make make make. Gira nawe, gira nawe. Abazunguzayi musigaye musetsa nkaho uri muri Jesus! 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 Ahajya bakwita nde, boss we? Patron Mahaye. Kandi nangahe ariko ni icy'abakobwa cyane. Oya, ntabwo ari iy'abakobwa man. Izi ni ewa. Ibi ni ibyangwe by'abasore. Mundebere. Oya, reka nawe. Banyine mubwire hari. Nyuma nawe waba uri mu mikino wako. Angahe, boss? Data ngiye. Kino cyakwira mushiki wawe. Mbwira. Ibiceri? 30,000. 30,000? Urishyura angahe se? Urabinjyanira mu ntara. Ujyana mu ntara. Basanze wajya ugura imyenda man igaragara. Cyangwa muri mu mikino man. Rero kino gipantaro ntabwo nako ari icy'abakobwa. Ese uyikuye hanze? Cyangwa muri mu mikino. Waragoswe man. Muri mu mikino. Wanna see Where are you? Iyi ni 10,000. Y'abazungu. 10 yonyine yishyure man. Batera Ese kubona wagira ibyangwe. ngo warayambaye man. Ni caguwa zivuye mu ibara ejo. Zivuye mu ibara vuba Akenda k'umuntu ufite. Ako ngako ni 14,000. Bagera kamubwira. Inote y'4000. Urumva? 4 ni make. Tutagiye hajya wancaye byose Akenda hamwe. k'umuntu ufite hano igikapu. 30. Hano nta zimwe zashize ahubwo mugire vuba vuba man. Kuzirwanira mu Mugire vuba ubu ngubu ndashaka gusakura. Fata Gusoza 8. nkitaye. 8. Ni make. Urabona man yiguze 2000 koko. Ayo mujama man, ntabwo Makeya. twashoboka. 800. Reka ngurishe na kiriya cyuki mwenda abona. Sosiyo nayo kubikuza, bro. 800 nawe. Kiriya cyuki kiri gusa mwenda abona wagira ngo muri mu mikino. Nyamara njye ntabwo. Uriya mwana ni mwiza, nanamwihera n'iy'ubuntu. Kano se ntabwo. Kugira ngo mwe mukinire mu bintu by'umuntu. Ese mwe ko mudafite ingano yo kugura ngiye kanigurira man. Ubona hari inama. No, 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 no. Duca amazi. Umeze neza. Ese mwe kamara. Ewe bareka nkwere, reka nkwere agapantaro. Reka Kuri ubu gusa nanjye inama nkaba mwenda abona. ndabona nkihaye. Mwahereye mugura mwaka nta. Bro, watse nkakugura man iyo pantaro isa nk'ibihu. Agapantaro noneho kajyanye n'iyo shati wambaye. Biraba birimo. Urabona wagasiga amazi. Mva mwana, bro. Mva, bro. Makeya bibaye na Ase bro, wakumvisha iyo niba bibaye na nakubwira. ngombwa nanagukopa we nawe Oh my God, bro. Oh, hell no, man. Abantu twigurira umukobwa afite gahunda yo kugura imyenda kuko utambeshya. Ahubwo se iyo pantaro azayambara? Ese ufite amafaranga yo kugura imyenda n'ukuntu mbona kugura nk'abagura boxer. Mva mwana. It is what. Mwana zaranyigurira man. Kwita pe uriya afite amafaranga. Kwanza mbwira injira amangahe ndaguhangara. Nababwiye n'8000 basiyanye. 8. Iyi ntabwo wayiguze. Ase wowe uri mu biki? Mwaretse umukiriya akagura, umukiriya mwiza Se akagura. basanzwe bazanye kuri bavanga Reba n'amaso, reba n'amaso y'iyi mwana ngo Nyine ngambwira. Ese muraziranye? Nangahe? Iyi ngiyi. Yazanye iyi ngiyi nyigura iyi ngiyi. Wowe urahita wishyura 20. Yazanye iyi ngiyi mwana azanyigura. Se kuhera. Bukera njye kengera nambaye. Uyu muzunguzayi ntabwo afite Mwari. Jesus! Jesus! Ushaka wagutereza. Jesus! Ipantaro ushaka ngaho iyi ngiyi. Ase waretse akavuyo nkabanza nkivuga nta n'umuntu. Isese ishyura 8000 yanjye. Ndaguha 5. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife! Ntari berekana igurire n'inana mwe tuzaba tu mwe ntari tuzahura n'ikindi gihe man. Muzunguzayi b'iki gihe basigaye bara. Atanyibwira. Yampaye. Nyine nshaka yuko. Do, reba. Ubutakopa Gukopa ndi kuguha 1000. Ndi kuguha 1000. Bagiye kujya bakopana yewe. Nari ndi kuguha 8. Azakwishyura. Ndaguha 4 nanjye nkopeho Hari 2. ikibazo se ntabwo unyizeye. Ntazi naho uba. Aho yakwishyura nta kibazo, ndaza kukwishyura. Uyu muzunguzayi Ndaguha ni nimero, igicucu. nta Agiye kujya kibazo. akopa abakobwa muhuriye mu nzu batanazi ko nari. Bose ko aribo batubyaye. Bagukopa ngende. What do you do? Gufata nimero na ka kantu kiruke man. Yire zino. Ipantaro ugiye kunguka, sibyo? Ugiye kunguka, nzakwishyura nabi kandi ntugire n'ikibazo. Wanze. Njye nyizera, nubwo ntanakwishyura, sibizi se nakubera n'inshuti nziza. Ni Ibyo ukuri. by'ubushuti Ni ahubwo. ukuri nakubera na nimero ndayisiga, ninyabona nzayagura, sibyo? Aho ngaho nabwo nyine uranyibwira. Iyo myenda. Uranyibwira uzayantera ntari. Nta kibazo. Mbwira nimero yawe. Agomba kuba yaguhaye uruhushya, yabikwemereye, azi aho muri buhurire, azi n'igihe muri bumarane, ari buze no guhamagara ubwira ati: "Taha, abo bantu muri kumwe, n'ubwo ari abo muri famille yawe, bubaretse." Wa muntu mbega ugukontorora. Nanone ngo nta cyemezo na kimwe ushobora gufata uyu mugabo ataracyemeje. Umugabo umeze gutyo kandi utangira kubona mu gikundana. Nawe hajya ngo akazina kawe? Nitwa Keira. Ako shakera ufite n'akazina keza mwana. Yego. Ariko uzangirira vuba. Nta kibazo. Sawa sawa, ndaza kuyicishamo numve kuyicamo. Sawa. Sawa sawa, nta Kimwe kiratwima imyenda ndabona ko bayitwa. Amahoro atirishimye, atari akantu kamunejeje, we ntabwo wishimye. Kandi buriya gukunda umuntu wamuzunguzayo n'ubundi muri karitsiye ntabwo twari tukuzi uwo mukobwa arakubise. Ese umubonye umubebe? Ese batekereza umukobwa turaje aho kugira ngo aduhe imyenda umuzunguzayi ahita adukora. Icyo bihwanye bikoze. Ayihaye umukobwa uzi nani numvaga bavuga ngo ku buntu ngo Ngera yagize ngo baranguriye hamwe. Uriya muzunguzayi. Icyo bihwanye bivuze. Ese ibyo ngibyo ni ibiki kandi Wanjye byari nicyo kiri kuvuga nyine. Ibintu ntibivamo. You can be prosecuted for that. Well, I love that. Kandi bitabo bitanahura nyine. Ngo ibyo nturaza ntabwo mva nkubwire. Uriya mudema atumye Akuze mwana, umva mwana. Bimeze bite se, garafe? Ese uragarutse wisubiyeho? Uragarutse. Oya, ahubwo It is what it is. Kandi ari we mwajyanye, ahubwo nuwahe? Ari we Mu izina mwajyanye. ry'Imana, mpaye nimero, n'ubu ndi kubicishamo, ntabwo namuhaye ipantaro. Ariko we nakubwiye. Arazitwara. Umva nkubwire, ajya uvuga Do me like this, do me like narakubwiye ngo njya kumva yumvise. Nakubwiye mfashije mwana, ko nabonye wagira ngo Dukopaho make, ukopa Uramubona? yose noneho zose. Njye nakuva Nasi nkubwire. ko zimaze aho kugaruyize, nagize ngo yaranguye. Yatwayemo zingahe? Eshatu. Umva nkubwire, wanga umugore uguguna igufwa ukaza n'imirabunguru. Nakubwiye ngo nguhe amafaranga, urabyanga, rero bayitwaye ubuntu. Zisigaye twe waziduhaye. Reka tuze kubireba.